Tararemwa imana yarizi kuzaturamira kuzatubera umubyeyi wabahabye Eva yataye tuzabyina neza birenze ibi tuzikaraga bibere abeza nidusanga Mariya mu ijuru Abahanuzi bakuvuza ibigwi intumwa zirakwamamaza abanoni turakuririmba ab'ijuru baguha impundu tuzabyina neza birenze ibi tuzikaraga bibere abeza nidusanga Mariya mu ijuru kwa jambo tuzabyina tuzabyina dushimire Imana tuzatamba cyane dutambutse turirimbe Imana itaba Imana yacu nyagasani Yezu ibikutera hano mu rugo rwa Karori kugurukundo yagiranye na Dogratias baho umugisha kandi basendezeho umugisha wawe utagabanyije aribo ari ku rubyaro rwabo ndetse n'abakomoka bose umugisha abageze hano bose kugira ngo uhondagaze ibyishimo byawe abakiri mu nzira ndetse hano hari amagambo agiye kuvugirwa hano kuyaho umugisha ibiribwa n'ibyogo zateguwe na zuba umugisha maze byose bidufashe kugusigiza no gukurata kubera ko dukunda kandi uri Imana ikunda irukunda cyane uzebikira Mariya watashyuke bikana turakwinyizemo mu bw'ubutahe ikiri uze kubura uze kubabwira icyo bari bukore ubaye Imana Data na Mwana Mutagatifu wowe ni wowe iteka byose Gurero usubeho umva bikuzo ko basubaho rabira ni birenze nako nasobora yo karam karam ukabaze yumve ubuki ko umeze nanye usubeho none rwaba kujya bakamwe mu biha mashi rwose kuryane ubuki bw'ishimiranye hafi mu gihe aza kumva bikwiye arajya mujya munyurizamo ahitemo ubwo yumva bifuza gera icyo ari kubwe neza niko mbaga abasore bika mbere kugira ngo bafashe gira amasaza bandike tuza muri uru rugo hano kwa Karori tuzanywe n'umuvandimwe wacu Dogratias washatse kuza gutarama hano mu rugo hano kwa Karori mbashimiye kandi mu mpaye twebwe akagwa bisomye bitewe n'akazuba narindiho abamaze rero guturuka
maze kwica kanyota nagira ngo mbabwire ikitugenza yambere ndasipari rero aha muri urugo kwa Karoli Karoli yabonye inzoka zose arabana koko biratinda ubucuti burakomera Karoli aho ari bataramye bari nakubwira tuguhaye inka ndayimuhaye rero yayize mu bikorwa ntabwo ari ubugaragu ariko bita ubuhake ndayimuhereye urukundo yari seguye Dogra Silas aterura izabara zizana aratura